Isoko ry'imbuto riri ahazwi nko kwa Mutangana mu kagari ka Nyabugogo, umurenge wa Muhima, mu karere ka Nyarugenge. Kuri uyu wa 15 Mata habereye igikorwa bikekwa ko ari icy'ubujura bwa telefoni n'ibyangombwa byari biri mu ikotomoni. Kugira ngo bigaruke hitabazwa uwita umuganga cyangwa se umuvuzi gakondo afatanyije n'uwatakaga kwibwa. Bashika uwabitwaye hifashishijwe ibikoresho bidasanzwe kugeza ubwo uwari ubifite abigaruye akabirambika hasi imbere y'imbaga y'abiganjemo abahacururiza, nk'uko abayibonye babitangarije ATV yari iri ahari kubera ibi bikorwa. Ntabwo bamwe babyizeraga kuko nyine bumvaga ko ibintu byapfumu bidakunda, ariko kuko bikunze abantu bakabibona, biragaragaye n'ubundi ntawasi. Umuntu ntabwo ari umupfumu, ni umuganga, kuko iyo ari umupfumu yaroga, ntabwo yagakwiye gukora ibintu nka biriya ngo umuntu wibwa agaruza ibye. Sibyo? Kuko uriya muntu mu bigaragara turutse hirya yirukanka, tugabona ko asa n'umuntu uri gushya. Uriya ntabwo tubyizeye kubera ko tubibonye agaruye ikibwe, ariko turabyemeye kuko yari yibye, n'ibyo yibye arabigaruye, no mu buryo abigaruyemo n'uburyo ki umuntu yamukozagaho inkoni, uriya muganga yamukozagaho inkoni, ukabona umuntu arashya, ukabona umuntu arashya rwose, aranira. Umuntu w'umugabo iyo arira biba bigaragara ko yababaye. Aturutse hariya yirukanka hano avuga ngo mu nda ni icyo, avuga ati shyira umuntu iby'abandi, yiruka cyane, ubona mu nda wagira ngo ari gushya agurumana, agera aho yibiye nyine asubiza iby'abandi. Aturutse adashyikirijwe inzego. Umuganga amuhaye imbabazi kubera ko ibyo azunze yabibonye, iby'abandi yabizunze. Muganga rero sinzi ibyo bavuganye, amuha imbabazi, ariko anamukozeho cyane yigaragura, abanza yamubabaje. Gutanga amanimero ku bantu nyine bibwe cyane hariya. Ko navuga ko ari umutekamutwe, ahubwo we yajya agira iki ikiruta ashyiraho cyangwa igiciro, tukayapagasa tukayamuha, akatugarurira ibyacu. Usibye no gushya, azatora amashashi agende anuka apfe nabi, abe umusazi ku musozi. Ndumva mwakizwa tukareka kwiba, tukajya turya ayo twakoreye kandi akadushimisha. Ubwo aba baturage bavuga ibi, ku rundi ruhande nerekeza iburengerazuba i Karongi, nkaba nari mfite telefoni ndi kujya hariya muri gare ngiye gutega, umujura arayinyibye. Ayinyibye, ngenze ndanganya, ngenda nshakisha, nsanga uriya mugabo afite udupapuro ari kugenda atanga. Ubwo ngubwo ampaye igipapuro ndasoma, nsanga handitseho abibwe kabagaruriza ibyabo. Ubwo ndamita mbimubwira, yavugaga Igiswahili, ntabwo yumvaga Ikinyarwanda. Yaranyibye telefone n'indangamuntu. Iyi nabishubijwe ngibi, dore ngibi, dore n'indangamuntu ngiyi yari irimo hano, dore ngiyi. Umuntu ashobora kwibaza, kugira ngo bamushikishe, bamushike, bakugarurize ibyawe, bigusabye kwitanga? Nitanze 8000. Ababyeyi twari turi kumwe baramfashije. Nari mfite inoti ya 2000 yonyine, ababyeyi twari turi kumwe baramfasha, banshyiraho 5000. Ese wowe ni iki gitumye ugira icyizere kandi? Njyewe ntabwo icyizere nari nyifite runaka, njyewe icyizere nyihawe n'abantu nari ndimo, bavuga ati koko reka dukore ibi bintu turebe. Waba warazengurutse amahanga wifuza bikanga, nyamuneka bene data, ntago mukeneye kujya ahandi hantu ngo babahende. Mugane umuvuzi gakondo uvura bigakunda, avura inyatsi, ababuze abagabo, ingo zidasobanutse, ukunda ntabwo ukunda, muze abahuze. Bizinesi byaranze, muze abigorore. Baguterereje ihembe, vayo aritumure. Abafitiye imiti ivura indwara zikurikira: umuti w'amavangingo ku badamu, gutera akabariro, gukuza igitsina, kwikinisha. Tuvura uburemba, ubugumba, tuvura amarozi, amategano, amahuherano, amaryano. Dutanga umuti utuma uhurwa inzoga n'itabi. Si n'ibyo gusa, tubafitiye imiti ivura amibe, diyabete, kanseri. Tuvura indwara z'uruhu, izo mu nda, iz'ubuhumekero. Akarusho ku gitsina gore, tubafitiye umuti wo guca imyeyo. Umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, umuti ugaruye ibyibwe. Dutanga uruhereko, umuti wo gutera akabariro ku bagabo. Tubafitiye umuti ukuza igitsina. Dutanga umuti ugahurwa kwikinisha. Tubafitiye umuti utuma uhurwa itabi n'inzoga. Tubafitiye umuti usiga ku gitsina kikaba kinini. Twatanze poromosiyo ku mafaranga 5000 by'isuzumiro, ugacyura n'umuti. Nimero zacu: 0793579593.